Hello guys, mumeze gute? Iminsi myinshi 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 cyane ntagaragara kuri channel, ariko nagarutse. Ndashaka kubabwira ibintu icumi mu by'ukuri buri mukobwa wese, navuga 99% abakobwa bitegereza cyangwa se bareba cyane iyo bari kumwe n'umusore, bumva yuko amarangamutima arimo arakurura, bashaka kugira ngo babyumve kimwe. Ibi bintu icumi rero ngiye kukubwira musore, ntugende utarangije iyi video kugira ngo ubimenye. Niba utanabifite ugerageze ubyige, kuko niyo password nakubwira cyangwa se ni rwo rufunguzo rukingura umutima wa buri mukobwa wese ushaka kugira ngo umufatishe mu rukundo. Dore ikintu cya mbere rero bitegereza cyane iyo muhuye cyangwa se iyo mumaranye igihe murimo muraganira. Ikintu cya mbere umukobwa azakora ni ikihe? Uzasanga umukobwa akwitegereza cyane iyo muganira, kuko aba ashaka kugira ngo arebe yuko mu miganirire yawe ufite respect. So ikindi akareba, ese uyu muntu tuganira yaba anyitegereza mu maso? Ibi ni ibintu nakubwira yuko 84% bigaragaza umubiri wawe, kuko iyo uri mu rukundo akenshi ibimenyetso ukoresha umubiri wawe bigaragaza icyo ushaka kuvuga. So amaso yawe rero ni kimwe mu kintu nakubwira yuko gituma umukobwa amenya yuko mu by'ukuri urimo uramwiyumvamo. So iyo muganira rero kandi yakwishimiye ukamwitegereza mu maso, ni kimwe nakubwira yuko mu bintu bituma umukobwa yiyumva ari alese, kandi yumva yuko koko nta kintu uri kumukinga, nta kintu uri kumubeshya. Burya iyo uganira n'umuntu ukabona ureba iruhande cyangwa se ukebuka hirya no hino, hari ikintu mu by'ukuri umubiri wawe uri gushaka kugira werekane yuko hari utari tayari. So ni byiza rero kumwitegereza mu maso iyo uri kumuganiriza. Ibi bizamwereka yuko ufite ikinyabupfura, ikindi bimwereke yuko nta kintu na kimwe uri kumuhisha inyuma. Dore ikintu cya kabiri ahangaha ni iki? Iyo uganiriza umukobwa, gerageza ijwi ryawe mu by'ukuri ribe rinoze, ribe rinogeye ugutwi. Urugero, niba musohokanye nk'ahantu mugiye kunywa fanta, you know, ukabaza nk'umuntu ubazanira icyo kunywa aho ngaho uti niko sha zana aho ngaho ibyo ngomba kunywa, urumva yuko ijwi ukoresheje aho ngaho risa nk'aho rikanganye. Ariko mu kinyabupfura, kuko azaba ari kukwitegereza cyane, bitari bya bindi ushobora kuba uri gukora usa nk'aho uri kwiyemera kugira ngo abone yuko ufite ijambo, ahubwo gerageza ukoreshe ijwi mu by'ukuri risa nk'aho riri atira. Wavuga mu yandi magambo uti ese mushobora kumfasha mukaduhereza icyo kunywa? Urumva yuko ijwi nakoresheje mbere rifitemo ikintu gisa nk'aho gifitemo autoritaire nyinshi cyane imbere y'uwo mukobwa usa nk'aho uri gushaka gutereta kano kanya. Ariko ijwi rya kabiri nakoresheje urabibona yuko risa nk'aho rituje kandi ririmo ikinyabupfura. Ibyo rero nibyo bitegereza cyane mu gihe bari kugushakaho kukumenya umunsi ku wundi. So ijwi ryawe n'ikindi, mu gihe urimo uramuganiriza, ijwi rituje erekana ishusho yawe ko yishimye, sibyo? Ntufunga agahanga, gerageza mbese use nk'aho ufite umucyo mu maso yawe mu gihe urimo uramuganiriza. Ibi rero bizatuma mu by'ukuri yiyumva yuko uri kumufungurira inzugi, mbese igisigaye uko yinjira gusa muri uwo mutima wawe. Ikintu cya gatatu hano kisa nk'aho kijya gusa n'icya kabiri, iyo urimo uratereta umukobwa akenshi areba uburyo witwararika wowe ubwawe, ndetse akareba n'ukuntu witwararika mu bandi. So ni kenshi muba muri kujyana mukabona uramutumiye, mukabona mu gihe hirya no hino, akenshi aba afite nka agenda yandikamo cyangwa se mu mutima we agenda areba ati ese uyu muntu yitwararika gute muri sosiyete, uyu muntu ni umuntu ushobora gufasha abandi, uyu muntu ni umuntu uzi kuganira n'abandi. So ibi rero ni bimwe bitegereza cyane kandi
nibanga rikomeye cyane ugomba kumenya ugakoresha kugira ngo ufatishe uwo mukobwa. So menya uburyo witwararika mu bandi ndetse n'uburyo wowe ubwawe witwararika. Ikintu cya kane ahangaha, ese waba ubaza ibibazo iyo uri kumwe n'umukobwa? Abahungu benshi cyangwa se abasore benshi usanga mu ntangiriro baba bibereye mu rukundo, mwandikirana ama message, mukora buri kintu cyose, ariko ukibagiza kubaza ibibazo. Ibibazo ni kimwe mu bintu umukobwa wese aba areba ko wagera kuri iyo ngingo, kuko navuga yuko ahangaha ni kimwe mu bintu bibereka yuko uri serious muri urwo rukundo. Iyo utangiye kubaza ibibazo, uri muntu ki, ukomoka hehe, ufite ababyeyi, ufite abavandimwe, iyo babonye yuko watangiye kwinjira mu bibazo nk'ibyo ngibyo, ukunda iki, wanga iki, ibibazo biri deep uri kumubaza, bimwereka yuko muri kumwe 5/5. Zani ibibazo byo muri fitire, se wibona gute mu myaka iri kuza iri imbere. Ibi ni ibibazo umukobwa uwari we wese ugufitiye gahunda aba yiteze yuko umubaza. So ntiwibagirwe rero kubaza ibibazo, uzi neza yuko mu byukuri bizagufasha gutuma uwo mukobwa agufungurira uwo mutima. Ikintu cya gatanu hano, iyo uzi neza yuko wambara neza ukaberwa. Sibyo, nta muntu ubaho kuri isi ya Mungu utambara ngo aberwe. Biterwa n'uburyo wateguye imyambaro yawe imeze gute. Imyambaro yawe rero igomba kuba ijyanye na taye yawe, kandi ikaba isukuye. Icyo ni ikintu nakubwira yuko buri mukobwa wese areba, ese wambara gute, kuko ejo cyangwa ejo bundi natangira gusohokana nawe abashaka kugira ngo kabisa iyo rhythm yakubonyemo, iyo myambarire ni bimwe mu bintu nakubwira yuko bikora ku mitima yabo. So gerageza wambare neza, gerageza imyenda yawe ihore ifite isuku iri ku rwego ruri hejuru cyane. Gerageza wiyiteho, gosha ubwanwa, reba inzara zawe, kuko akenshi bararunguruka bareba buri kintu cyose, sibyo? Reba umusatsi wawe, wagiye muri salon inshuro zingahe, imyambarire parfait, bintu nk'ibyo ngibyo ugomba kubyitaho cyane niba ushaka kugira ngo ufatishe uwo mukobwa muri kumwe nawe. Ikintu cya gatandatu ahangaha, iyo uzi neza yuko urangwa no kuba watega ugutwi umuntu uwo ari we wese ukuvugisha, iyi nakubwira yuko ari point nziza cyane umukobwa guhyaho amanota meza cyane, kuko iyo abona yuko umuntu uwo ari we wese ukuganirije, haba no kuri telefone, sibyo? Hari igihe wicarana n'umuntu ukabona hari uhamagaye, ukabona ntamufitiye umwanya ukamukupa, cyangwa se ukabona yuko ntagushaka no kugira ngo umuganirize uramuhunga. Ibi ni ibintu abakobwa bitegereza cyane, bakavuga bati ese uyu muntu utari kuha mugenzi wanjye cyangwa se wundi muntu cyangwa nyina cyangwa se cyangwa umuvandimwe umwanya we, ngewe tuzabana imyaka iri kuza, ese njye azampa umwanya? So ite cyane kumakinga sure yuko niba uri kuganiriza umuntu hari umuntu uri iruhande rwawe urimo urakora analyse ya buri kintu cyose. Umenye rero yuko ugomba gutega amatwi ukumva neza mugenzi wawe cyangwa se umuntu wari we wese ukuganiriza, kuko uwo mukobwa nawe yifuza ko umunsi umwe cyangwa se kuri ubu ngubu niba hari icyo akubwiye yiteze yuko mu by'ukuri wamutega amatwi kandi ukamwumva. Iyo ni point nziza cyane, iyo uzi neza gutega amatwi ukavuga makeya ariko ukumviriza cyane iyo umuntu akuganirije. Ikintu hano cya karindwi ni ikihe? Guys, niba uri umuntu ukunda imyitozo cyangwa se ukunda sport, ukunda kwita ku buzima bwawe, guys, ni ibintu nakubwira yuko bituma buri mukobwa wese akwitaho cyane cyangwa se akakwifuza cyane, kubera yuko iyo babona yuko mu by'ukuri wiyitaho ku buzima, babona fitire icyo ibategerejeho, kuko baravuga ati uyu muntu niyo twabana ejo cyangwa ejo bundi nkabona yuko nanjye ntangiye kumanuka hasi kubera kubyibuha nabyaye cyangwa se ubuzima bwahindutse, azantera inkunga mu bitugu. Iyo rero babona yuko uri umuntu uzi kwita ku buzima bwawe, nta kabuza uzasanga bakwirukankaho cyane umunsi ku wundi.
ikintu cyamunane ahangaha n'iki guys iyo umukobwa akushakaho ubucuti areba yuko ibitekerezo byawe bihora biri positive sibyo hari abantu uganiriza ugasanga mu byukuri inzira nebyiri zitandukanye zinyuranye kubera yuko ibitekerezo byawe ndetse nibyo urabona ko biri totalement different ushobora kuba uri umuntu uvuga ibintu uzi neza yuko bishobora gufasha abandi ariko wowe musore cyangwa se mugabo uri aho ngaho kugira ngo uce umuntu intege cyane sibyo ukareba niyo wareba n'umuntu uri hanze wamubona ari deforme cyangwa se wabona ko hari ikintu kitagenda ku buzima bwe ugatangira kumuca intege so cyangwa se ukabona yuko mu mvugo yawe mu biganiro byawe tujuru usanga yuko ibintu byose biba biri negative so iyo umukobwa akubonye yuko ufite ako kagezo cyangwa se ariko umeze akenshi barirukanka so ni byiza yuko rero ibitekerezo byawe bihora tujuru ari bizima iyo uri kuganira so iki rero ni ikintu nakubwira yuko iyo bakikubonyeho mu byukuri baragukunda cyane ikintu hano cya cyenda ni ikihe urangwa n'ineza uri umugwa neza mbese amazina yose meza abaho ashoboka agomba kuba akuranga iki rero ni ikintu nakubwira yuko iyo umukobwa abonye yuko muri makia ufite ubumuntu muri wowe uri umugwa neza ufite you know wa mutima aho ubona umuntu ababaye cyangwa se ikintu ubona kitagenda neza mu byukuri nawe kikubangamira iki ni ikintu nakubwira yuko ni kalite bareba cyane iyo bashaka kugira ngo babane nawe so rangwa rero no kumva yuko ibibazo by'undi muntu cyangwa se umuntu ubona yuko ababaye uri hafi kugira ngo ugire icyo ufashamo urugero ushobora no kuba uri gutambuka you know kabona umukecuru avuye guhaha urabona ko afite ibintu byinshi aho ngaho muri kumwe n'uwo mukobwa wawe uramubwiye uti reka mbanze mfashe uriya mubyeyi gushyira ibintu mu modoka cyangwa se mufashe agere mu rugo you know iyo ni kalite baba bari kureba kuko arireba ati ngewe ningera mu zabukuru uyu muntu tuzaba turi kumwe gute ufite ikintu cyo kuba umu gentleman you know Icyo ni ikintu nakubwira yuko gituma buri mukobwa wese mu byukuri yifuza kubana nawe kubera iyo kalite nziza cyane yakubonyemo. Iyo umukobwa ahangaha yabonye yuko ibitekerezo byawe bikura buri munsi, iki ni ikintu nakubwira yuko gituma umukobwa akwifuza bimwe bitabaho kuko ababona ati uyu muntu mufitiyeho avenire uyu muntu ndabona ko tuzakurana uyu muntu tuzagerana kure uyu muntu tuzasoza inzozi zacu turi kumwe nawe kuko ibitekerezo bye bikura umunsi ku wundi uri wa musore ubona ikibazo kumva wifuje kugira ngo solution yacyo iboneke sibyo ntago uri wa muntu ubona ibibazo ngo bihunge ahubwo ushakisha uburyo inzira iyari yo yose kugira ngo icyo kibazo kive mu nzira iyo rero umukobwa yabibonye akabona yuko wikura aha hantu wijyana ahandi ni kimwe gituma bakurambaho kandi bifuza yuko mwagumana cyane umunsi ku wundi kuko babona yuko ibitekerezo byawe biragutse ntago uri umuntu wilimita kugira ngo wumve yuko nta kintu uri capable gukora ahubwo muri wowe ufite izo powers za kigabo you know mindset yawe kabisa iri ku rwego rwiza cyane buri mukobwa wese yabona akumva arifuje Nibyo bintu rero 10 narimba fitiye uyu munsi nizere yuko abasore muri aho hanze mushaka kugira ngo mumenye uburyo abakobwa ibintu bashaka kuba bareba cyangwa se bitegereza cyane iyo mubegereye nizere ko iyi video ibafashije waba ufite ikindi kibazo aho hasi wakinyandikira muri comment cyangwa se ukanyandikira kuri email yanjye ndaza kwisiga aho ngaho kugira ngo ufite ikibazo icyo ari cyo cyose wanyandikira kuri email akaba ariho tujya tuganirira cyangwa se ukanyandikira kuri Instagram mfite account ebyiri hari aho nshisha amafunguro cyangwa se amaposta asanzwe ku yindi ya kabiri nazo ndaza nsige izo account kugira ngo mujye mumbona byoroshye kugira ngo tuganire kandi abanyandikira bose ndabashimira cyane mfite amabaruwa menshi cyane nshaka kugira ngo nsubize mu mavideo cyangwa se ku bantu babyifuje murakoze cyane rero imana ibarinde aho muri hose naho ubutaha ciao ciao bye bye